Ijoro ribi rya tariki ebyiri z'ukwa gatandatu 2024, ndetse aho bivugwa ko Sultan Makenga ndetse na Patrick Muyaya bakomeje kugenda bahigana ubutware. Njye nababwiye ko buri kimwe cyose nzajya nyibagerezaho ku gihe, basha gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiwe gukanda kuri ka kazugera. Ni mu gihe ingabo zisaga mu 300,000 zaje mu ndege zimwe na zimwe zitandukanye, zije gufasha Perezida Tshisekedi Tshilombo. Ibi ngibi ni ibyavuzwe hirya no hino, biza gufatirwa umwanzuro mu buryo butunguranye kugeza na n'izi saha, aho bikomeje kugenda biba gaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba. Ni mu gihe kandi amateka mabi atari meza cyane igihugu cya Congo kibashije kuba cyatesikara cyangwa se guhomba indege zisaga muri enye, ndetse zikaza ziturutse mu bihugu bimwe na bimwe bitandukanye. Reka tubashe kumva ijambo rikomeye cyane ry'uyu munyamakuru wacu wabuherereye ku butaka bwa Congo. Twaje intwaro M23, ndetse anemeza neza adashidikanya ko kuri ubu ngubu intambara igeze kuri finali, nyuma yuko M23 igiye kwirukanganwa, igiye kwirukanwa ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. None bwana mutumirwa wacu, ku birebana n'imirwano yabaye kuri uyu munsi, haba ari iki gishya cyaje muri iyi mirwano mu bice byamaze gufatwa n'uyu mutwe witwaje intwaro M23? Haba ariho habereye imirwano cyangwa se n'ubundi yabereye mu bindi bice iri kwataka ndetse ikanafata? Urakoze cyane rwose. Ubu uduce yabanje kuba yafata cyane cyane nuko ari uduce twa teritwari y'Imasisi, turimo Cungu, hakabamo Bweramana, hakabamo na za Kirorirwe. Utwo duce n'uduce dukomeje kugenda dufatwa mu buryo bukomeye cyane, ndetse kugezana n'izi saha aho amahanga yakomeje kugenda avuga ko Perezida Tshisekedi impamvu ari kwibanda mwa tura duce dufite ikibazo gikomeye cyane, ndetse hakaba harimo ubutunzi budasanzwe muri za mweso, ahose n'ahari kugenda hagaragara amabuye atandukanye y'agaciro, ndetse kugezana n'izi saha aho bimaze kugenda biba gaterera nzamba. Ni ibintu mbese bikomeye cyane utanabasha no kwiyumvishamo kugezana n'izi saha, aho igihugu gikomeje kugenda gihura n'ibibazo bikomeye cyane. Reka tubashe kubabwira ko rero igisirikare cya FARDC gikomeje kugenda gikataza cyangwa se gikomeje kugenda gikora urugomo ndengakamere mu gihugu cya Congo. Reka tubashe kuba twagana muri teritwari y'Imasisi. Waba uzi neza ko teritwari y'Imasisi ko imaze gufatwa na M23 ku kigereranyo cya 89% ku ijana, bwana munyamakuru? Nabyo ndizera koko hari ibyagiye bivugwa, ndetse teritwari ya za Rucuru nayo imaze gufatwa 90%, ndetse bikaba bimaze kugenda bigaragaza isura nziza. Ni ibintu byiza kandi ni ibintu bigomeje kugenda bishimisha abakunzi ba M23, nyuma yuko M23 igomeje kwitwara neza ku mirwano, igomeje kwitwara neza ku mirongo y'imbere ku rugamba, aho igomeje kugenda itsinda ku buryo buhambaye kandi butangaje. Ibi bigomeje kugenda bigarukwaho na benshi ku birebana n'amagambo Muyaya, umuvugizi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, yivugiye avuga ko n'ubundi bagiye kurandura uyu mutwe witwaje intwaro, kandi rubanda nyamwinshi rugomeje kugenda rujya ku ruhande rwa M23. Ibi biri kuba nyuma yuko ibisirikare bigiye bitandukanye by'inyeshyamba zigiye zitandukanye, abasirikare bazo bari kujya muri uyu mutwe witwaje intwaro M23, ari nako abaturage bari mu bice byafashwe n'uyu mutwe witwaje intwaro M23 bagomeje kugenda babyishimira
ndetse banabyishimira cyane cyane ko n'abaturage bari mu bice bigenzurwa n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bari kugenda bifuza ko ibi bice nabyo byafatwa n'uyu mutwe witwaje intwaro M23. Ibi biri kuba nyuma yuko M23 igomeje kugaragariza urukundo abaturage bayo bari mu bice yamaze gufata, ndetse bigakomvikana n'abaturage bakiri mu gice kiyoborwa na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyuma yuko M23 igomeje kugenda ikora imbara ikora byinshi bigiye bitandukanye ibiro bivuga mu ikiganiro yacu ku ingabo za M23 zikomeje kugaragaza ubwitange, noneho na General Sultani Makenga akaza kwigaragarira rwose. Ibintu bisa naho ari ibintu byiza cyane. Ni ibintu byiza cyane kugezana n'inzi saa buri muturage wese yumvaga ko Sultani Makenga aramutse avuye muri kiriya gihugu cyangwa se agahura n'ibibazo ko cyaba ari ikibazo gikomeye cyane. Ni ibintu mbese nawe urabyumva, ndizera ko uriya mugabo yakoze akazi gakomeye cyane kugira ngo akundwe, kugira ngo abashe kuba yakwitabwaho. Ibintu nk'ibyo ngibyo nyine tu. Yego, hano hari amagambo tugiye kugaruka uyu mugore wa Vitali Kamere nyuma yuko tugaruka ku Burundi buri ku kugenda burira kubera abasirikare. Umugore wa Perezida Tshisekedi hano rwose yoyoyo Tshisekedi ariko afite umugore mwiza bwana imbone yacu. Ni ngwiki? Tshisekedi hano afite umugore mwiza mwa bantu mu mujyi mwemera. Ariko nawe ugira irari. Ntabwo ari Tshisekedi, ni Vitali Kamere mukabarere. Ni umugore wa Vitali Kamere, ni umugore mwiza utagira uko asa. Yagize ati Imana niyo yohereje ingabo zayo z'ijuru ngo zidukize urupfu kuko twari twaguswe. Umugore wa Vitali Kamere niwe watangaje ibi. Yitwa Hamida Chaturi Kamere, avuga ko ubufasha bwaje nyuma y'isaha imwe batewe. Umugore wa Vitali Kamere yatangaje ko urugo rwabo rwahindutse nk'isibaniro ry'urugamba rw'amasasu mu gihe kigera ku isaha imwe hagati y'abari bateye n'abarinda urugo rwabo. Uyu mugore wa Vitali Kamere, Hamidi Kamere, yatangaje uburyo byagenze. Avuga ko yabyukijwe n'umugabo we Vitali Kamere ubwo yari amaze kumva amasasu hanze y'urugo ahangana saa kumi z'igitondo ku cyumweru. Hamidi yagize ati abateye babashije kwinjira mu rugo rwacu barasa ubudakuraho ikintu cyose kinyeganyega. Ikintu cyose kinyeganyega bagiye bakirasa. Bishe babiri mu barinzi bacu, umwe mu ngabo zacu nawe yabashije kwica umwe mu babo, ariko byo ntibyahagaritse urugomo rwabo kuko bakomeje bashaka kwinjira mu nzu natwe batwice. Uyu mugore wa Vitali Kamere yavuze ko mbere yuko baterwa ababateye bari babanje gukoresha drone kugira ngo bamenye uko uburinzi buteye muri uru rugo. Muri iri tangazo, Biri Kabare, umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya ONI Por Nationale Congolais UNIS rya Vitali Kamere, yavuze ko iki gitero cyari kigamije za mu bindi bice byo muri Kivu y'Amajyaruguru. Ibi rero bisa naho M23 iri kwigarurira ubutaka bwa Kongo byinshi. Ibi bintu rero bisa naho bibabaje ndetse biteye n'agahinda kuri Perezida Tshisekedi usa nakomeje kwibasirwa, ndetse benshi bakavuga bati Perezida Tshisekedi ibyo bigomba gushyirwa ku kadomo. Perezida w'u Rwanda yagiriye ruzinduko rukomeye mu bihugu bitandukanye mu Guinea Conakry. Guinea Conakry ni igihugu giherereye mu bihugu byo muri kano karere, ariko nanone biherereye muri Afurika. Ariko benshi bavuga ko ngo yaba agiye kuzana izindi ntwaro mu buryo rwa rwihishwa kugira ngo bazakubitagure ingabo za Kongo, ariko ibyo ntawabihamya. Ibyo ni ibintu bisa naho bivugwa gutyo gusa, ndetse benshi bati Perezida Tshisekedi ibyo akomeza kuvuga nta kintu abizi. U Rwanda rwanyomoje leta y'u Burundi irushinja kurasa ibisasu mu mujyi wa Bujumbura. Leta ya Kigali yanyomoje ibirego
yashinjwaga n'ubutegetsi bwa perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi byo kugira uruhare mu iterwa ry'ibisasu mu mujyi wa Bujumbura. N'ibikubiye mu butumwa u Rwanda rwatanze rubinyujije mu itangazo basohoye ku gicamunsi cyo ku cyumweru tariki ya 12 ikurasi. Ibi ngibi bikaba byari byaravuzwe aho ubutumwa u Rwanda rwatanze rubinyujije mu itangazo rugaragaza ko nta hantu namwe ruhuye n'ibyo bitero ariko u Rwanda rwaravuye koko, maze rusobanura ko ahubwo u Burundi gushinja u Rwanda ibyo bitero ari amayeri ya leta y'icyo gihugu yo kuyobya uburari ku bibazo bikomeye biri muri icyo gihugu. Ibisasu byo mu bwoko bwa grenade byatewe. Ibi bintu bikomeje kugenda bifata indi ntera ikomeye cyane, aho kumva ko buri muturage wese yabashije kuba yava mu bintu bye akabasha kuba yakwerekeza muri za Minova. Ibi bintu ni ibintu bikomeje kugenda bibagaterera nzamba. Ni mu gihe kandi njye nababwiye ko buri kimwe cyose mutabasha kuva mubasha kuba mwamamagara tukaba twabasobanurije mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi. Ni mu gihe kandi ibi ngibi byagiye bifata indi ntera ikomeye cyane. Reka tunyarukire ahiswe muri kisa Kicanga. Kicanga hari kuvugwa iki, ese bihagaze bite? Aya masaha tariki 11 z'ukwa gatanu 2024 nibwo igisirikare cyakoze impinduka zikomeye cyane mu gisirikare cya M23 kikavuga ko kigiye guca agasuzuguro mu gihe kitarenze amasaha 28 umujyi wa Goma ukaba waraje kujya mu maboko ya M23 ndetse no ku musozi wa Kicanga. Aha umusozi wa Kicanga nuko bavuga ko byanze bikunze bigomba kuzafata indi ntera ikomeye cyane. Ntabwo twabagezaho ayo makuru muri za Kicanga ndetse no mu mujyi wa Goma tutibagiwe muri za Rubaya. Wakwibaza impamvu umutwe wa M23 uri kurwanirira ndetse unashaka guharanira aka gace ka Rubaya. Na zindi mpamvu ni uko abaturage baho basanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bari kugenda bicwa, batotezwa, banafatwa ku ngufu, abagabo batemaguzwa ku ngufu, aho batangiye kugenda bafata abantu bakabacuruza ku biro mu buryo butari bwiza cyane. Reka tubashe kubabwira ko rero ubwo itariki 11 z'ukwa gatanu 2024 aribwo hatangiye kugenda hagaragara ibimenyetso bikomeye cyane, ndetse abaturage wabashije kuba yabimenya atangiye kugenda ahunga, ndetse akavuga ko yabagiye mu mihayire kandi atigeze ajya mu mihayire. Ibi ngibi ni byo agiye bivugwa hirya no hino mwokabyara mwe wehe. Mumbabarire cyane, ubwo nari maze iminsi nakora kuri Mr. Joyda, nuko hari ikibazo cyari cyabutse, ariko ubu ngubu tugiye kuzadukora na gatanu kuri gatanu. Mwebwe icyo musabwa ni ukunyarukira kuri Mr. Joyda TV mukanyarukira no kuri Mr. Joyda Skate mukabasha kubona amafilimi meza cyane akinyemo abakobwa beza cyane ndetse n'abasore bakiri batoya cyane. Ndetse ndizera ko unashaka no gutombora, wabasha no gutombora, ari umusore mwiza cyane rwose wanyandikira nkaba naguha nimero ye, ndetse ari n'umukobwa mwiza cyane wakunze muri ayo mafilime nabwo wanyandikira nkabasha kuba naguha nimero ye. Ni mu gihe rero dukomeje kugenda dukurikirana amakuru buri uko bweje n'uko bukeye, reka tubashe kunyarukira mu gihugu cya Ukraine, ndetse n'igihugu cy'u Burusiya. Ikiri kuvugwa ni iki? Ikiri gutangazwa ni iki? Njye nababwiye ko buri kimwe cyose njye ngiye kuzajya nyibagerezaho kugiye yuko mari kubw'imbaraga zanyu, ntabwo mari kubw'imbaraga zanjye. Ni mu gihe rero Vladimir Putin akomeje kugenda kuri impinduka zikomeye, ndetse akaba yaraje guteguza abaturage ndetse n'abadiplomasi, avuga ko umuntu uzaharamuka yitambitse muri iki kibazo ko ari gutegura ibisasu bya kirimbuzi bisaga muri bitanu, ndetse kugeza kuri izi saa bikaba biregiye kugira ngo bibashe kuba byazagira icyo bikora mu gihe perezida Tshisekedi mu gihe perezida Vladimir Putin yaba ashaka kuba yategwa mu buryo butari bwo, ndetse akaba aribwo azarekura ibyo bisasu. Ni mu gihe rero Joe Biden nawe akomeje kugenda ahangana na Vladimir Putin, ariko Vladimir Putin akabavuga ko byanze bikunze ako gasuzuguro agiye kugaca mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi.
reka tubashe kunyarukira muri za mweso mweso se kuko mwokagira imana mwene na za rubaya hari kuvugwa iki hari gutangazwa iki ibyo byose tega amatwi ubashe kuba wabyumva muri za rubaya ubwo umuturage yabashije kuba yagaragaza impamvu zose zigaragara anavuga ndetse ko M23 yabatabariye ku gihe ndetse FD ubwo yakucukuraga amabuye y'agaciro yanarangiza ikabuka mu baturage mu buryo butari bwiza cyane nuko M yabashije kuba yahita yumva amakuru hakiri kare kagenda ikabatabara ariko umuvugizi wa M23 akaba yaraje gutangaza anavuga ko nta muntu n'umwe wa M23 wemerewe kuba yakora kuri ayo mabuye ahubwo ko agomba guharanira umutekano w'ikiremwa muntu cyane cyane mu bugizi bwa nabi buri kugenda bukorerwa mu baturage ndetse no mu bandi bantu ibi rero nibyagiye bivugwa hirya no hino reka amakuru yacu tubashe kuba twayasoreza hano cyangwa si inkuru zacu mwebwe nta kindi musabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe like share comment utibagiye gukanda kuri ka kazugira nduzi yuko tugitangira kano twababwiye ko nahandi muzijya muvana amafilimi meza cyane ni kuri Mr. Joy Dasky.